Bakunzi ba televiziyo Impuhwe turabashuhuje ni umunsi wa 50 tugezeho dusoma Bibiliya kandi tuyisoma buri munsi. Imana ibaho umugisha rero ko mubana natwe. Uyu mwanya tugiye gukomeza dusoma ijambo ry'Imana. Ntago dutinda muri byinshi kuko mumaze kubimenyera kandi mugenda mudukurikira mu buryo ubu cyangwa ubundi aho dusomana namwe ijambo ry'Imana ibice tuba turi busome by'uwo munsi. Ku munsi wa 50 rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana kuva ibice 25 ibyo kurema ihema ry'Imana. Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli banture amaturo, umuntu wese wemezwa n'umutima we azaba ari we mwakira ituro antura. Ibaba ari byo mwakiraho amaturo: izahabu n'ifeza n'imiringa n'ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza n'ubwoya bw'ihene n'impu z'amasekurume y'intama zizigishijwe inzigo itukura n'impu z'inyamaswa zitwa tahashi n'imbaho z'ibiti byitwa imishita n'amavuta y'amatabaza n'ibihumura neza byo kuvangwa n'amavuta ya elayo yo gusiga n'ibyo kuvangwa bigahinduka umubavu mwiza wo kosa n'amabuye yitwa shohamo n'andi mabuye yo guhundwa akaba ku mwambaro witwa efodi no ku mwambaro wo ku gituza. Kandi bandemera ubuturo bwera ntore hagati muri bo, muzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka byose, icyitegererezo cy'ubuturo n'icy'ibintu byabwo byose. Kandi bazabaza isanduku mu giti cyitwa umushita, uburebure bwayo bw'umurambararo bube mikono 2 n'igice, ubugari bwayo bube mukono 1 n'igice, uburebure bw'igihagararo bube mukono 1 n'igice. Uzayigaragarizeho izahabu nziza imbere n'inyuma, uyigotesha umugono w'izahabu, uyitekere izahabu zivemo ibifunga 4, ubibwire ku nkokora zayo zo hepfo uko ari 4, ibifunga 2 bibe mu rubavu rumwe, ibindi 2 bibe mu rundi. Ubaze imijisho mu mishita uyiyagirizeho izahabu, ushyire iyo mijisho mu bifunga byo mu mbavu z'iyo sanduku, bajye bayiremereza. Iyo mijisho igume mu bifunga by'isanduku ntikabivemo. Ushyire muri iyo sanduku ibihamya nzaguha. Kandi ucure intebe y'ihongerero mu izahabu nziza, uburebure bwayo bw'umurambararo bube mikono 2 n'igice, ubugari bwayo bube mukono 1 n'igice. Kandi ureme abakerubi 2 mu izahabu, ubareme izahabu icuzwe. Ubareme mu mitwe yombi y'iyo ntebe y'ihongerero, ureme umukerubi 1 mu mutwe 1 n'undi muntu wundi bacuranwe n'intebe y'ihongerero mu mitwe yayo yombi. Aho abakerubi batande amababa yabo hejuru ngo bayakingirishe iyo ntebe y'ihongerero, berekerane barebe iyo ntebe y'ihongerero. Ushyire iyo ntebe y'ihongerero kuri ya sanduku, uyishyiremo ibihamya nzaguha. Aho niho nzajya mbonanira nawe hejuru y'intebe y'ihongerero, hagati y'abo bakerubi bari ku isanduku y'ibihamya, niho nzajya nkubwirira amategeko yanjye yose ntegeka Abisirayeli. Kandi uzabaze ameza amwe mu mushita, uburebure bwayo bw'umurambararo bube mikono 2, ubugari bwayo bube mukono 1, uburebure bw'igihagararo bube mukono 1 n'igice. Uyayagirizeho izahabu nziza, uyagoteshe umuguno w'izahabu, uyabarize igikomeza amaguru kiyagote, ubugari bwacyo bube intambwe 1, ukigotesha umuguno w'izahabu. Uyatekere izahabu zivemo ibifunga 4, ubishyire ku nkokora uko ari 4 ziri ku maguru yayo uko ari 4. Ibyo bifunga bibe hafi y'igikomeza amaguru bibe ibyo gushyirwamo imijisho yo kuremerezwa ameza. Ubaze imijisho mu mushita, uyiyagirizeho izahabu aba ari ijya iremerezwa ayo meza. Ucure amasahani n'udukombe byo kuri yo, ucure n'ibikombe n'imperezo byo kuri yo byo gusukisha amaturo n'ibyo kunywa, ubicure mu izahabu nziza. Ujye utereka kuri ayo meza imitsima yo kumurikwa ihore imbere yanjye iteka. Kandi uzareme igitereko cy'amatabaza mu izahabu nziza,
bakireme mu izahabu icuzwe, indiba yacyo n'umubyimba wacyo, ibikombe n'ibibumbabumbye n'uburabyo byo kuri cyo bicuranywe nacyo. Kandi gishamike amashami 6, amashami 3 y'icyo gitereko ashamike ku rubavu rumwe n'ayandi 3 mu rundi, ishami rimwe rigira ibikombe 3 bisa n'uburabyo bw'indozi, ngo gifatanye n'ikibumbabumbye n'ururabyo n'iryo ku rundi rubavu rigira ibikombe 3 bisa n'uburabyo bw'indozi, cyose gifatanya n'ikibumbabumbye n'ururabyo. Amashami yose uko ari 6 ashamitse kuri icyo gitereko aba ariko amera. Umubyimba wacyo ugire ibikombe 4 bisa n'uburabyo bw'indozi n'ibibumbabumbye n'uburabyo bifatanye nabyo. Ikibumbabumbye kibe munsi y'amashami 2 acuranywe nacyo, n'ikindi kibe munsi y'andi mashami 2 acuranywe nacyo, ikindi kibe munsi y'andi mashami 2 acuranywe nacyo. Uko amashami ashamitse kuri icyo gitereko ari 6, ibibumbabumbye byacyo n'amashami yacyo acuranywe nacyo cyose gicurirwe hamwe mu izahabu nziza. Ucura amatabaza yacyo 7, bazajye bayagishyiraho uburyo butuma umurikira imbere yacyo. Icyuma cyacyo cyo gukuraho ibishirira n'udushami two kubishyiraho bicurwa mu izahabu nziza. Itaranto y'izahabu nziza bariyo icyo gitereko n'ibyo bintu byacyo byose biremeshwa. Kugira umwete wo kubirema, ukurikiza icyitegererezo cyabyo werekewe kuri uwo musozi. Reka dukomeze kuva 26. Ibintu by'ihema ry'Imana. Kandi uzarema ubwo buturo ubusakaza imyenda 10, uyibohesha ubudodo bw'ibitare bwiza bubohanije n'ubw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba, bayibohemo ibishushanyo by'abakerubi. Abahanga b'ibyo abari bo babiboha. Uburebure bw'umwenda wose bube mikono 28, ubugari bwawo bube mikono 4. Imyenda yose ibe urugero rumwe, imyenda 5 ikombatwe ukwayo n'iyindi 5 ikombatwe ukwayo. Kandi udode imikondo y'udutambaro tw'imikara ya kabayonga ku musozo w'umwenda uhera igikombate kimwe, udode yindi nkayo ku musozi w'umwenda uhera ikindi gikombate, udode imikondo 50 ku mwenda umwe n'indi 50 uyidode ku musozo w'umwenda uhera ikindi gikombate. Iyo mikondo yerekerane. Ucukura ibikwasi by'izahabu 50 ubifatanisha ibyo bikombate, ubwo buturo bube bumwe. Kandi uzabohe imyenda yo gusakara y'ubwoya bw'ihene ibe ihema risakara ubwo buturo. Ubohe imyenda 11, uburebure bw'umwenda wose bube mikono 30, ubugari bwawo bube mikono 4. Iyo myenda uko ari 11 ibe urugero rumwe. Ukombata imyenda 5 kwayo n'imyindi 6 uyikombata ukwayo. Uwa 6 ubindure imbere y'ihema, udode imikondo 30 ku musozo w'umwenda uhera igikombate kimwe n'indi 50 uyidode ku musozo w'umwenda uhera ikindi gikombate. Ucura ibikwazi by'imiringa 50 ubishyire muri iyo mikondo, ufatanye n'iryo hema ribe rimwe. Igice cy'imyenda y'ihema gisagaho kikarereta, nicyo gice gisagaho cy'umwenda umwe kingana n'ikindi kireretera inyuma y'ubwo buturo. Ubwo ibikombate by'ihema bisagaho umukono umwe mu burebure bw'uruhande rumwe, n'indi 2 mu rundi ireretere mu mbavu z'ubuturo zombi iritwikire. Kandi uzicaranye isakara iryo hema mu mpu z'amasekurume y'intama zizigishijwe inzigo itukura, ukirenzaho igicicirane cy'impu z'inyamaswa zitwa tahashi. Kandi uzabaze imbaho z'imiganda y'ubwo buturo mu mushita uzishinge. Uburebure bw'urubaho bwose bube mikono 10, ubugari bwarwo bube mikono 1 n'igice. Kandi ku rubaho rwose habe inkarwe 2 zifatanye, abari kuzazibaza ku mbaho z'ubwo buturo zose. Ubaze imbaho z'imiganda yabwo, iz'uruhande rw'iburyo zibe 20. Kandi uzacura imyobo 40 mu ifeza ibe hasi y'izo mbaho uko ari 20. Imyobo 2 ibe hasi y'urubaho rumwe ishingwemo inkarwe zarwo zombi, bityo. Kandi uzabaze imbaho 20 z'urundi ruhande
rw'ubwo buturo bw'ibumoso uzicurire imyobo 40 mu ifeza, imyobo 2 ibe hasi y'urubaho rumwe, bityo bityo. Kandi uzabaze imbaho 6 zo mu mwinjiro w'ubwo buturo iburengerazuba. Ubaze imbaho 2 z'imfuruka zabwo zo mu mwinjira, hasi zibe izivuyemo nk'ebyiri, kandi zibe imyishyikire zigere ku mpeta ya mbere, aba ariko biba kuri zombi zibi zo ku mfuruka zo mu mwinjiro. Nuko izo mbaho zizabe 8, imyobo y'ifeza yo kuzishingamo izabe 16, imyobo 2 ibe hasi y'urubaho rumwe, bityo bityo. Kandi uzabaze imbumbe mu mushita, imbumbe 5 zo ku mbaho z'imiganda y'uruhande rumwe rw'ubwo buturo, na zindi 5 zo ku mbaho z'imiganda y'urundi ruhande rwarwo, n'izindi 5 zo mu mwinjiro wabwo iburengerazuba. Imbumbe ya hagati y'izindi iringanije imbaho ibe umwishyikire. Kandi izo mbaho uzaziyagirizeho izahabu, ucure impeta mu izahabu zo kuzishyiraho zisesekwemo izo mbumbe. Imbumbe nazo uzaziyagirizeho izahabu. Uzashinga ubwo buturo buhwanye n'icyitegererezo cyabwo werekewe kuri uyu musozi. Kandi umwenda ukingiriza uzawuhesha ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza buboheranije, bawubohemo ibishushanyo by'abakerubi. Abahanga b'ibyo bari bo babiboha. Uwumanike ku nkingi enye zibajwe mu mushita ziyagirijweho izahabu, inkonzo zo kuri zo zicurwe mu izahabu, zishingwe mu myobo 4 y'ifeza. Umanike uwo mwenda munsi ya bya bikwasi, ushyire hirya yawe ya sanduku y'ibihamya. Uwo mwenda ubabere urugabano rw'ahera n'ahera cyane. Kandi uzashyire ya ntebe y'ihongerero kuri iyo sanduku y'ibihamya iri ahera cyane. Kandi ya meza uyashyire hino y'uwo mwenda, na cya gitereko cy'amatabaza ugishyire mu ruhande rw'ubwo buturo kibangikane n'ayo meza. Ameza uyashyire mu ruhande rw'ibumoso. Kandi umwenda wo gukinga uwo muryango w'iryo hema uzawuremeshe ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'ubuhemba n'ubw'ibitare byiza buboheranije. Abahanga b'ibyo bari bo bawudodaho amabara. Kandi uzabarize inkingi 5 mu mushita, uziyagirizeho izahabu, inkonzo zo kuri zo zicurwe mu izahabu. Kandi utekere izo nkingi imiringa ivemo imyobo 5 yo kuzishingamo. Imana idufashe cyane. Dusomye ano magambo hano muri iki gitabo cya 25 na 26, uburyo bategetswe gutanga amaturo no gushyiraho ihema ry'Imana. Niho amaturo yatangiriye. Batangira Imana itangira kubabwira uko bari bukore, uko bari bwubake inzu y'Imana, offerings for the tabernacle, uko bagomba gushyiraho ihema ry'Imana. Niho urusengero rwatangiriye. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Ahangaha muri iki gitabo ubwacyo bigenda bisobanuka. Uzashyiremo the ark ku murongo ku 10:22 ni ihema, nuko bagomba gutera ibyo bintu, uko ameza agomba kuba ameze, amatara uko agomba ateye, mbese byose Imana ibaha plan yose, sanctuary, uko hagomba kuba hera, mbese mu buryo butandukanye bwose. Imana ibereka plan y'ihema ryayo nuko rizaba rimeze. Ihema ry'Imana mu bice 26 Imana ikabisobanura. The dimensions of the tabernacle were 15 feet by 45 feet. No kuvuga ngo ni nka container, mbese urebye nka container uko ingana iba ari 40 feet, hano yari 45 feet. Ni nka metero 40. 40 feet ntago zigera kuri metero 40, ziba ahubwo ari nka metero 22 wenda n'igice, tubaze uko bimeze. Reka rero dukomeze dusome ijambo ry'Imana mu bice bindi bisigaye. Ibice bindi bisigaye ni Mariko ibice 4. Dusome muri Mariko ibice 4 umurongo wa 30 kugeza kuri 40.
na rimwe. Tubonye hariya ku Imana aribwo yababwiye ati noneho nimutangire mutambe ibitambo kandi noneho nimushyireho ihema. Bubaka ihema rero navuga ngo ni nka rya hema ubu ngubu tugira riba ririmo nk'abantu 100, kuko iyo bavuze ngo 40 feet ni kuvuga ngo ni metero enye n'igice by about 14 meters, metero 14 kuri enye n'igice, metero 14 kuri enye n'igice niko ihema ryanganaga. Niko iyo bavuze ngo mikono, ibyo nibyo bigero, ni rwo rugero mbese rw'ihema. Bubatse ihema rifite 14 kuri 4 n'igice. Ryari ihema ry'amo mutambyi, umuntu wese akaza agatamba igitambo cy'akagenda. Ntago bakoraga amateraniro nka yacu, iyo bateranaga babaga bari n'ubundi ku gasozi mu butayu. Rero niho urusengero rwa mbere rwatangiriye, niho batangiriye kugira urusengero, batangira iby'urwo rusengero. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ni aho ngaho rero muri ubwo butayu muzi ko mbere Imana yabahaye amategeko, ubundi kiriho abacamanza bo kujya bayareba banayubahiriza. Ubu noneho rero ibahaye urusengero, ibategetse kugira urusengero. Imana idufashe cyane. Reka turebe iki gice kindi gikurikiraho, turebe kiravuga iki. Igice cya 4 dusomye muri Mariko ibice 4 umurongo wa 30 kugeza kuri 41. Reka turebe icyo havuga. Dore kuri 35 kugeza kuri 41 avuga kuri uwo munsi bugorobye aturisha inkubi y'umuyaga. Kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato, bigeze aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye aryamye, ibwerekeza yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse cyane umuyaga abwira inyanja iti ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati niki kibateye ubwoba? Ntimurizera? Baratinya baravugana bati mbega uyu ni muntu ki? Umuntu, umuyaga n'inyanja bimwumvira. Imana idufashe cyane. Ngo acecekeshe umuyaga uratuza. Ngo abwira umuyaga ati tuza, ceceka. Umuyaga nawe uratuza. Imana ishimwe cyane. Umuyaga rero kuba waratuje nuko nyine Yesu yari afite ubundi bubasha bukomeye cyane bwatumye umuyaga utuza. Nawe uyu mwanya rero ndagira ngo nkubwire inshuti mwene data ngo umuyaga wose uri iruhande rwawe, umuyaga wose uri inyuma yawe, Imana igiye kuwucecekesha nawe utuze. Izi ni imbaraga z'Imana, ni imbaraga zikomeye. Turangirize muri Zaburi 23 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6. Zaburi 23 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6 haravuga ngo iki? Zaburi 23 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6 haravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsiza amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Nukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Imana ishimwe cyane. Ngo Uwiteka n'umwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye. Imana ishimwe ko Uwiteka ari ndengezi, Uwiteka ari umujyanama, Uwiteka ngo niwe udushyira mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, kandi ngo turyamisha ahantu h'amazi adasuma. Imana ishimwe. Ndakwifuriza kugira ngo uyu munsi nawe Uwiteka kuryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, Uwiteka kuryamisha ahantu heza, Uwiteka kuryamisha ahantu ubona imbaraga zino gukomera kwiwe. Reka dusenga Imana. Mana turagushimye, turaguhimbaje, tuguhimbarije kugira neza, tuguhimbarije kukiranuka, tuguhimbarije kubana natwe, ujye uturinda ukatugirira neza. Mana dusengeye uyu munsi kugira ngo turyamishe mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, umugisha wawe kuri twebwe, imbaraga zawe zibe kuri twe, kugira neza no gukiranuka kwawe bitubonekeho. Ndagushimye Yesu, ndagushimye utanga ubugingo, ndagushimye gakiza kacu kugira kubara tukaturinda ukadufasha uyu munsi ukiriranwa natwe muri gahunda zose tuba turimo, mu izina rya Yesu, amen.